Turabasuhuje mwese tubaha ikaze muri iki gice cya kabiri cy'ikiganiro aho abatumirwa basubiza ikibazo cy'umwe mu bakurikira gahunda zacu wabajije aho impinduramatwara nkigeze ku bayiharanira. Turi kumwe na Madame Nadine Kasinge, ni Presidente w'ishyaka Ishema. Turi kumwe na Visi Perezida wa FDI Inkingi, ni Dr Emmanuel Mwiseneza. Muri iki kiganiro hanarimo Dr Etienne Ndagijimana, akaba ari umwe mu bimena mu runana nyarwanda ruharanira impinduka ARC, Alliance Rwandaise pour le Changement. Muri iki kiganiro hanari Padiri Thomas Nahimana, niwe muyobozi mukuru wa guverinoma y'u Rwanda ifite icyicaro mu buhungiro. Mwese murisanga. Twatumiye abantu batandukanye kuko hari n'amashyaka atandukanye menshi. Hari ababashije kuboneka uyu munsi, hari abagize gahunda nyinshi zibagoye, bambwira ko bazaboneka ikindi gihe, ariko Padiri Thomas Nahimana twatumiye nk'umuyobozi wa guverinoma y'u Rwanda ifite icyicaro mu buhungiro, abashije kwigobotora gahunda yari arimo. Turamushimira. Reka tubanze tugusuhuze. Karibu Padi, urakomeye? Mukomere, ndabasuhuza mwese. Ndasuhuza Dr Etienne, ni ubwa mbere mubonye mu kiganiro, ni ubwa mbere tugihuriyemo, ndetse yewe na Mwiseneza, ariko ni amahirwe kuba duhuye. Madame Nadine Kasinge we ni umuyobozi w'ishyaka ryacu, we nawe ndamusuhuza. Nawe rero Jean Claude, nifuza kuza rwose mu ntangiriro, ariko twari dufite ikiganiro cy'igifaransa cyo kuvuga kuri bariya basore bamaze iminsi bafungwa. Ntabwo nari kukigobotora, nabuze uko mbigenza n'ubundi, ariko nahombye, ariko ubwo nzacyumva nyuma y'abandi bavuze, ariko nanjye ndaje. Mbere y'uko rero tuza kuguha ijambo, mu batumirwa dufite hari abasa n'abigobotoye gato imirimo, ariko bagomba gusubira kuko igihe cyabashiranye. Ndagira ngo mbere y'uko twumva Madame Nadine Kasinge uko yakora umwanzuro w'ibyo yatubwiye, ndetse na Dr Emmanuel Mwiseneza, tubanze tunyuzemo andi masegonda atarenga 30 kugira ngo twongere tunaga akajisho kuri ba bantu twavuga badasanzwe imbere mu gihugu, batinyutse kuvuga icyo umutimanama wabo ubabwira. Kaje guhakwa, nakanze guhakwa, unajagari y'ikinyoma imbere y'agashaka buhake. Kaje guhakwa, kanze guhakwa, kaje guhakwa, kanze guhakwa. Bakaje guhakwa n'inzira buheri, zimuri ubwonko mu gifu, zigira victims z'amateka, inkota zakunguriye inuma. Ariya namwe mu mafoto menshi, kuko abanyarwanda tubona nk'abatinyutse kuvuga icyo umutimanama wabo babwira, kuvuga kandi babona gifite ireme, ni benshi. Bariya tunyujijeho ni bamwe muri bo, kuko buri wese mu bo tubonye afite icyo ahamagaza mu mutima w'abanyarwanda. Impamvu yabyo rero tubanyujijeho mu kiganiro nk'iki ni ukubera iki? Ni uko umwe mu badukurikira nyine yarabajije ati, ko tumaze imyaka n'imyaka twumva abantu bavuga ko bagamije impinduka, iyo mpinduka igezeye? Nicyo kibazo twabahamagarije uyu munsi. Nta bindi bibazo byinshi uyu munsi tubaza nk'uko abantu babimenyereye, ahubwo ni ukugira ngo uwabajije abe yasubizwa. Mu kanya Padiri Thomas Nahimana aravuze ati, Madame Nadine Kasinge tunahuriye, ati ni umuyobozi, niwe Presidente wacu mu ishyaka. Ariko hari icyo tubona mu baharanira impinduka, buri wese ashobora kuzana ku ruhande rwe, nubwo hari ikintu bahuriyeho. Niyo mpamvu nko muri iki kiganiro twumva buri wese ashobora kuba yasubiza ku buryo bwe kiriya kibazo. Nigeze kuvuga ko nka Madame Nadine Kasinge umwaka wa 2024
hari icyo uhamagaza cyane mu mutwe we nk'umuntu watoranyijwe kuzajya muri aya matora. None ukaba wumva padiri buriya mu mwanya nawe araza kutubwira uko yasubiza nk'uhagarariye ya guverinoma y'u Rwanda ifite icyo mu buhungiro, uko yasubiza kiriya kibazo. None Madame Nadine Kasimbi, ni iki wumva rero waba usigaranye ku mutima ariko gifasha uwabajije kiriya kibazo kumva yanyurwa? Mu by'ukuri numvaga nakomeza kuganira ariko amasaha ari kumbana, ari kunsatira, hari utundi tuntu ngomba gukora. Reka rero mfata akanya wenda nsoze. Mu gusoza ntabwo ikigamijwe ari ukunyura uwabajije ikibazo, ahubwo ikigamijwe kuri njyewe ni ukubwira umuntu uko ibintu bimeze, uko tubitwaye, uko tubibayemo, nkamubwira ko urugamba turiho ntabwo ducika intege, nkamubwira ko igihe cyose ubutegetsi buyoboye nabi kandi bukafunga amatwi buri porogaramu, sinzi uko babyita, buri setinge yo guhinduka, ntabwo bushobora kugumaho. Ibyo ni kamere muntu, ni mu gihe cyose niko byamye bimeze. Icyo twebwe turi hano, njyewe ninjira muri politike nari nzi ko ubwo butegetsi bwanze bukunze buzahinduka, kuko ni ubutegetsi budashobora kuramba urebye n'uburyo bategetse abanyagihugu, ko abanyagihugu byanze bikunze nibo bene gihugu, nyine nibo ba nyiri igihugu. Iyo utabaneje cyangwa utabahaye agahenge, aho byanze bikunze hari aho bagushyira. Ubwo rero icyo umunyapolitike, icyo twakomeze gukora ni ukuvuga ngo ese ubwo butegetsi bwahinduka bute? Ko ubutegetsi bwahinduka mu neza, bugahinduka abanyarwanda ntabwo bafite ni certaine conscience, barakoze urugendo mu mitwe yabo, cyane cyane ku bibazo bibugarije. Nicyo kintu gikomeye umunyapolitike agomba, niyo devoir y'umunyapolitike. Kuba buzahinduka bwo nk'ubutegetsi butaganira, ubutegetsi bufunga amatwi, ubutegetsi budashaka kugira ikintu na kimwe bwumva, bakanangira bagashaka kwikorera ibyabo uko babitekereza, nk'aho abandi banyagihugu bakabagira indorerezi. Ibyo ni ibisanzwe. Buzahinduka kandi buzahinduka vuba. Ikibazo ni gute abanyarwanda icyo twe tubereyeho ni ukugira ngo habeho urwo rugendo, nicyo navuga conscience, imyumvire igahinduka, natwe tugahinduka mu mitwe, natwe dukeneye guhinduka, kuko niba ubutegetsi bukiri hariya nuko abanyarwanda nabo batagiye bahinduka. Ariko muri iyi image umaze kutwereka, utweretse ko ngiye nk'umubyeyi, u Rwanda rwabyaye intwari, utweretse ko u Rwanda rwabyaye imyumvire yacu, imico yacu ishobora kuba ari myiza ahantu hamwe, ikaba imyiza ukundi kuntu, ariko hari abantu ntago dukeneye ko, ndabizi ko bibabaje, hari abantu bakubitwa, hari abantu babozwa uburenganzira bwabo ariko bakanga bakabikora. Ntago dukeneye intwari z'abanyamahanga za Martin Luther King, ntago dukeneye ba Mandela, ntabwo turabifitiye, twarababyaye. Igihugu cyacu cyerekanye ko kibyayemo abantu b'intwari kandi bemeye kwitangira abandi. Ibyo ni ibintu rwose byo twitwa ishema ry'u Rwanda, byo kuvuga nyine dufite ishema, ntabwo ari uko kababaro kabo, ahubwo ishema dufite n'ubutwari bwabo ahantu hakomeye. Ibyo bintu ni byo abantu bagombye gufata bakabigira ibyabo, bakabyiyumvamo kandi bakabikurikiza, kuko kubura intwari, kubura navuga example, ni nabyo ni ikibazo gikomeye. Twe turazifite hariya, zirahari. Ndeba amashusho amarira bameze nk'ari kugwa, ariko nkiyumvamo ikintu nyine cya orgueil, nkumva ko dufite aho tujya, kandi aho tujya ni heza. Ko bari hariya bari kubabara, nibo bazatwibutsa igihe ibintu byahindutse, ko ibintu byari bikomeye, ko tutagomba gusubira hariya, ko tutagomba gucuza abantu. Wenda ni nabo dukeneye, ni intwari dukeneye, wenda nta ntwari tugeze tugira. Ntabwo twagiye tubona abantu bitangira abandi, bitavuze ko akababaro kabo uko babayeho buri munsi, bakubitwa, babuzwa uburenganzira bwabo, birababaje cyane, ariko wenda ni prix à payer kugira ngo wenda tugire aho hantu. Rero icyo nasorezaho navuga nti, munyarwanda wabajije icyo kibazo, ni byiza, ni umukoro mwiza wakoze kuduha aka kanya ko kugira ngo tubiganireho, ariko ndakwibutsa ko ubutegetsi butegeka nabi burimo guhinduka, buzahinduka kubera ingaruka z'ibibi bwakoze. Twamye tubivuga igihe cyose, igihe cyo guhinduka kiri hafi, ahubwo abantu batangire batekereze
buzahinduka gute? FPR nayo nyihaye umukoro yo kuvuga iti ubutegetsi muracyabufite mu ntoki nubwo bwaba ari ikara rishyushye, muracyabufite mu ntoki, ariko byanze bikunze namwe nimuhumuke mubone ko ibintu bigomba guhinduka, ko mudashobora gukomeza gutegeka muri iyo nzira, mudashobora gukomeza gutegeka mukoresheje izo ngufu, uko izo ngufu ureza agatuza ukarega agatuza ntihagire igihinduka, ko nta kintu gishobora guhinduka. Kuba abantu baresista ku butegetsi bubi ni kamere muntu, ntabwo ari ibintu bidasanzwe. Iyo kamere muntu izahora, abantu bazahora bakuresistaho, ako gatuza ureze uzagera utagangare. FPR rero igiye gutagangara kubera ko ubukungu bugenda nabi, abantu bakomeje kwicwa n'inzara, ifite ibibazo byinshi cyane kuri image yayo, yashyizemo ingufu nyinshi kugira ngo image yayo, ariko image yayo nayo iri kugenda isubira inyuma. Amafaranga yadepanshije kugira ngo yubake ibyo bintu byose, ubu ngubu yabaye imyenda igenda iremerera igatagangara, abaturage nabo barataganga, inzara bamereye nabi. Ni ukuvuga ngo FPR uracyafite ubutegetsi ubu ngubu, nubwo bwose ari ikirayi gishyushye, ariko kugira ngo ibintu bihinduke neza uracyafite uruhare mu kuba wagira ikintu ukora, ubutegetsi bugahinduka mu neza, abantu bakaganira gukomeza kurega agatuza. Aho niho rero ndangije mvuga nti impinduka iri mu nzira, ahubwo twebwe twarahindutse mu myumvire. FPR nihinduke nayo, abantu barebe icyiza kijya imbere, bareke kumeza gutsimbarara ku bintu kandi babona ko ibyo bintu ari ibintu bijyana igihugu ahantu habi. Murakoze. Urakoze cyane Madame Nadine Kasinge, Presidente w'ishyaka Ishema. Wabigarutseho yuko munafite gahunda yo kujya guhatanira umwanya wa Perezida wa Repubulika mu mwaka w'2024. Ako ni agace k'igisubizo cy'uwabajije aho iyo mpinduka igeze. Ni ukuvuga ko muri urwo rugendo, nicyo ngicyo ngira ngo bishatse kuvuga. Hanyuma ukaba werekanye yuko n'ubutegetsi ubwabwo iyo bukora nabi nk'uko wabyerekanye buba buri kurunduka. Nuko nguko abatavuga rumwe nabwo mu bivuga. Wakoze cyane rero, tuzi ko ufite indi mirimo myinshi ugiyemo, turagushimira cyane ko witabiriye kino kiganiro. Nk'uko iyo duhamagaye utajya uzuyaza ahubwo wigomwa umwanya nk'uyu, tuzongera tuguhamagare mu bihe biri imbere twumva urwo rugendo ko mwarutangiye mugana i Kigali, mugana mu rwatubyaye twese. Wakoze cyane rero, ibihe byiza n'abawe bose. Mbere yuko tuza kumva Padiri Thomas Nahimana, undi mutumirwa ugiye kujya mu zindi nshingano ni Dr Emmanuel Mwiseneza. Nawe muri make urumva ushaka gukora umwanzuro mbere yuko ujya kuri izo nshingano? Murakoze. Nagira ngo nyine kubera ko nanjye mfite imirimo mpamagariwe, nari nabaye nkigoma gato kugira ngo nikomeze, ariko sinagenda ntagize icyo mvuga ku gisa n'umwanzuro. Mvuge reka ntangire kuri ariya mafoto batweretse. Ariya mafoto arimo abantu bari mu munyururu, hakabamo n'abantu bishwe. Navuga ko bariya abantu bose ari ibitambo bya demokarasi. Umuntu wawurebye mbese navuga yenda ntabonyemo watangiye kuba igitambo cya demokarasi n'uwo witwa Kaga Rwisereka wari muri Green Party. niwe muntu baciye umutwe rwose, hari hafi y'Ibutare, bamuroturuha niba ari mu Irango, niba sibuka neza, ariko umutwe uri hariya, igihimba kiri hariya. Hari abandi bantu babaye ibitambo. Ishyaka rya FDI ryatanze arutiri, twapfurije abantu benshi. Hari Boniface waburiwe irengero, ariko dukeka ko ashobora kuba yarishwe. Arsene Mutuyimana wamwerekanye, hari Rageni Rimine, hari n'abandi benshi, hari abafunzwe barafungurwa, abongeye gufungwa. Donc liste ni ndende. Mu bakiriho rero babuzwa uburenganzira, yenda nakongera kutashyizemo na wagombye kuba muri Ingabire Victoire, kuko urebye n'abariya bose sinatinya kuba ko baba batinyuye, kuko niwe muntu wa mbere watinyutse kubwira inkotanyi ku butaka bwazo ati nyamara hari abandi bantu bishwe b'abahutu nabo twifuza ko
igihe twibuka abatutsi bishwe n'abo bahutu batakwibagirana. Icyo kintu muzi ko cyabakorogoshoye cyane ari nacyo cyamuteje ibibazo byose yagize. Ariko kuri guverinoma ya FPR nkeka ko ari umuntu wa mbere wabibabwiye amaso ku yandi ari mu Rwanda. Kubivugira hanze abantu barabivugaga, ariko mu Rwanda kugira ngo bivugire i Kigali ari mu bantu ba mbere babivuze, kandi kikaba ari ikintu gikomeye cyaje no kwigaragaza nk'uko nahoze bivuga muri iyo raporo mapingi yerekana ubwicanyi FPR Inkotanyi yakoreye abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu, bavuga ko bishobora no kwitwa jenoside haramutse habaye urukiko rukurikirana, ariko iya ni langage diplomatique ubundi baba barangije kubivuga. Kandi twebwe FDL muri turabyemera ko jenoside yakorewe abahutu nayo yabaye nk'uko yakorewe abatutsi yabaye. Ubwo rero navugaga ngereranije n'ariya mafoto. Ikibazo rero watubajije nyamukuru, icyizere naho abanyarwanda numva ariho narangiriza. Abanyarwanda bagomba kwigirira icyizere ubwabo, kuko abanyarwanda bo bazibohora. Twebwe ubundi abanyapolitike ni nk'abanteneri ashobora kugira gutoza neza, ariko abakinnyi burya nibo bagomba gushyiramo ibitego cyangwa bakarinda izamu ryabo. Abakinnyi rero ni abaturage. Un leader politique ni comme un entraîneur, arantrena, agomba kwantrena neza évidemment. Umuentraîneur mubi nawe ashobora gutsindisha ikipe, ariko un bon politicien adafite abantu bamukurikira bamujya inyuma ngo bashyire muri gahunda ibyo yabateguriye ntibishobora kugerwaho. Abanyarwanda rero bazibohoza, kandi icyizere kirahari ko batangiye kubyiyumvamo, kubera ko nyine bariya bose batweretse bose hashize imyaka 3 iri imbere nta wari ubazi, nta muntu wari uzi Rashid, nta muntu wari uzi Damange, nta muntu, hari benshi bariya abajene ba Cyuma, bariya abajene ba Theo bafunze ejo bundi mu myaka 5 ishize nta muntu wari ubazi. Ariko murabona ko abantu baraza, umwe bakamuca umutwe bagafunga, ariko abandi ntibatinye bagakomeza, abandi bakaza. Bishe Kizito bagira ngo birarangiye, babona haje bariya ba Cyuma, nubwo atari mwe muntu ariko bavuga bose mu burenganzira bw'ikiremwa muntu. Rashid baraje, Damange baraje, bafunga Damange bagira ngo wenda nta wundi uzongera gutwika, bakabona Rashid araje, bagafunga Rashid, ntazaza n'abandi. Ni icyerekana rero ko peuple itangiye kuba myiza. Maturité politique rero nyine itangiye kujya mu baturage, ari nacyo twifuza ko yagera mu baturage benshi bashoboka, ku buryo nibamara kumva ko bose akarengane ko barakazi ko bakarimo, ariko gusa babura kumva ko bashobora kukikuramo. Abanyapolitike rero icyo twebwe dushinzwe ni ukubereka ko karengane bashobora kukikuramo, kubera ku buryo bashobora kukikuramo no kubafasha kwikuramo. Birumvikana ko aribo tuzafatanya, aribo bazirenganura, ariko tubibafashijemo nk'uko mbona entraîneur nyine wantere ikipe ya foot akayigeza, cyangwa indi kipe yose akayigeza ku ntsinzi nyayo. Abanyarwanda rero mugira icyizere, opposition yego imaze igihe imyaka irenga 27 muravuga muti biratinze, ariko nabisobanuye ingorane zose twagiye ducamo, hato byari byinshi. Uwo duhanganye nawe nta sinzira, murabona amafaranga yose yagiye ashyira muri gahunda zo kuturwanya, gahunda zo kutwumviriza, gahunda zo kuducamo ibice, gahunda zo kubura bamwe muri twe, ariko byose murabona ko bitigeze birangiza ikibazo. Nk'uko rero mugenzi wanjye Nadine ugiye mukanya yabivuze, akarengane kadahagaze ntabwo ni hahandi abakarwanya nabo bashobora gushira. FPR ishobora kutwica, ishobora kudufunga, ishobora kuduhimbira ibyaha, ariko tanke akarengane kagihari abandi bazavuka bakarwanya. FPR nayo inama umuntu yagira nuko yagira ikabona ko ibyirimo ntaho bizayigeza, izata amafaranga y'ubusa itigihe, ariko byanze bikunze akarengane kagomba guhagarara, demokarasi igomba kuzagaruka mu Rwanda, ubutabera bugomba kubaho, abanyarwanda bagomba kuzicara bakaganira, ya dialogue interrwande automatiquement twifuza igomba kuzaba, kugira ngo habe une vraie réconciliation, habe une vraie justice, kuko twemera ko hari ubucamanza butabaye ku gice kimwe, bwabaye ku gice kimwe, ariko hari igice butabayeho, ndetse naho bwabaye yenda hose ntibwagenze neza. Ibyo byose ni ibibazo bisaba ibisubizo politike, bisaba ubutwari. FPR nigira ubutwari, yemera ibyo bibazo byose hakiri kare, yemereye abantu baganire, bajye ku meza babicoce,
ibaye ingabo yavuga iti wara twakoze ibi n'ibyaha twakoze nabi tubisaba imbabazi kandi dukwiye abanyarwanda bakavuga bati turabihana cyangwa turababarira niyaga ikagoma guhatiriza nabyo abantu nabo bazahatiriza ariko niramuka itakaje ubwo butegetsi itagerageza gukora uburyo yakora ouverture reka ko ingaruka zizayibana mbi kurushaho abanyigira inama rero uko yashyira ubwenge ku gihe kumva ko igihe kigeze imyaka 20 iri myinshi gatuma abantu baganira abantu bakashaka ibisubizo nyabyo by'igihugu cyacu ibisubizo birambye bizatuma abanyarwanda babana mu mahoro ntihazajye umunyarwanda wongera kuzira ibitekerezo bye ubwoko bwe akarere ke ntihagire umunyarwanda wongera kugira umunsi bityo u Rwanda rukaganza rugatunganya murakoze. Urakoze cyane Dr Emmanuel Mwiseneza uri Vice President wa FDI Inkingi wakoze cyane nawe kuko nzi neza ko hari imirimo yindi wari ufite inshingano zindi wari ufite byagusabye kwigomwa noneho ubu ngubu ukaba uzigiyemo ari nayo mpamvu tutabasha kurangiza ikiganiro nk'uko byageze kuri Madame Nadine Kasinge ariko turagushimira cyane ko wigomwe uyu munsi dutangira ikiganiro nanababwiye ko hari benshi twohereje ubutumire bakatubwira ko bafite ubushake bwo kuba baza kugira icyo bavuga ariko uyu munsi ntibyabashobokeye kubera izindi nshingano ubwo tuzareba igihe nabo bazabonekera. Mwakoze cyane rero rwose ababashije kuza uyu munsi ibihe byiza n'abawe Dr Emmanuel Mwiseneza. Murakoze cyane. None rero Padiri Thomas Nahimana kiriya kibazo ntabwo umuntu yaba akabije avuze yuko ari ikibazo cy'ingorabahizi ikibazo cyabajijwe n'umwe mu bakurikira ibiganiro byacu avuga ati dushimishwa yaravuze ati dushimishwa no kumva ko abantu bari kuvuga impinduka kuko byatuma igihugu cy'u Rwanda kimera neza abanyarwanda bakamererwa neza bakakibanamo neza nubwo ari gito ariko ni cyiza kandi abantu duke bashobora kudusangira bakatubanamo amahoro bakamererwa neza. None akavuga ati iyo mpinduka abayivuga bayigeze iri hafi ntiri hafi habaye inzitizi zituma abantu batinyagambura badabasha gutera intambwe igana muri urwo rugendo rugana kuri iyo mpinduka. Ngiye iki kibazo cyaduhuje uyu munsi ni ikibazo cy'umwe mu badukurikira twe nta n'ikindi uyu munsi dukora uretse kubashimira ko mwaje kugira ngo mugire icyo mukivugaho. Ariya mashusho n'amafoto twanyujijeho nayo kwibutsa hari n'abatanze ubuzima bwabo bakavuga babona ko bashobora kuzira kuvuga ukuri kudakundwa na bamwe mu banyabubasha ku buryo n'uwabajije kiriya kibazo ni nkavuga ati ese bariya bose bitanze harimo n'abafunze harimo n'abatotezwa harimo twabonye navuze yuko ari bamwe muri bo aho n'uwabajije ikibazo si nkavuga ati abo bose bakumva ko bataruhiye ubusa n'iyo mpinduka nabo bamenya aho igeze cyangwa banayibonye. Niyo mpamvu mvuga ntubanze ikibazo kitoroshye rero Padiri Thomas Nahimana nawe ijambo ni iryawe rwose kugira ngo dusangire ijambo n'abatumirwa b'uyu munsi mbere y'uko ubu urasigara urisangira na Dr Etienne Ndagijimana dushimira n'umwe mu bimena mu rugaga nyarwanda ruharanira impinduka ARC Alliance Rwandaise pour le Changement. Ijambo ryo Padiri karibu rwose. Iki kiganiro rero ubwo ngewe singijemo ngo uri gusangira ijambo n'abandi kuko ntagize amahirwe yo kumva ibyo abandi bavuga nyine yongera ni mahirwe yo kumva ibyo abandi basubije hari ukuntu umuntu agenda nawe atera imbere mu bitekerezo kubera n'ibyo abandi bari kuvuga nyine ubwo ndameze nk'ugisubiza ngenyine ariko ubwo Dr Etienne hari wenda turaza gufatanya mbonye abandi bagiye nari kwifuza kumenya ibyo president w'ishyaka ryacu yavuze nari kwifuza kumenya ibyo Mwiseneza uko bari kubibona ubwo ndabivuga nanjye uko mbibona. Iki kibazo rero cyerekeye gupimaho impinduka tuvuga igeze nicyo kibazo cy'ingenzi mu rwego rwa politiki nicyo abantu bahora bibaza nibura biyemeje kubijyamo. Hari abandi babyifuza ariko babigendera kure bakajya bahora bareba nk'abariya muri jumere ati se bigeze he bimeze bite bamwe bakiyemeza kubigiramo uruhare batanagaragara ni uburenganzira bwabo abandi bakajya imbere nk'uko twagiye imbere ku bushake ntawe biduhatiye.
ikibazo cyo kumenya rero ngo urugendo turimo rugeze he. Hari ibintu byoroshye gupima ariko hakaba n'ibindi bigora. Ntabwo nava kujya politiki bigoye gupima, ntabwo bigoye rwose, gusa ni ukumenya kamere y'ibyo murimo nyine. Umucuruzi uko abona ibintu ntabwo ari ko umupolisi abibona, ntabwo ari ko muganga abibona, nyamara bashobora kuba bahuriye ku muntu umwe, ariko umuntu yagiye kwa muganga afite ibyo areba gusa bitareba savi economique. Umucuruzi wenda bashobora kubyumvikanaho, agoronome ashobora kuvuga ukundi, aho wagiye gusaba umugeni bashobora kubona ukundi. Umuntu afite impande nyinshi z'ubuzima. Ku byerekeye politiki rero, ku byerekeye politiki ni ukumenya ko nk'icyo kibazo kiri mu rwego rw'ibintu umuntu agomba gupima nk'ibintu byevuriwa mu kinyarwanda. Sinzi ukuntu umuntu bigenda bitera imbere. Iyo umubyeyi asamye uyu munsi ushobora no kuba ko nta kiri mu nda ye, nyamara byose bihari pe, byose bipanze. Ugategereza amezi makeya ukabona ibimenyetso bimwe na bimwe, tegereza 6 indi kagaragaza ko ashobora kuba ari ikirimo, utabasha gutandukanya neza niba ari uko yari yagahaga cyangwa se no bwari iki. Ugategereza amezi 9 ukabona akantu karasohotse, hari agakobwa. Ushaka umugeni ntiyajya gushakira aho ngaho kukavutse uwo munsi, nyamara byose biba bihari. Ari umugore wuzuye, ari umugore wuzuye, gusa birasaba gutegereza imyaka 2, 3, 5 ndi wajyayo. Ariko natangira kugera kuri 18 bamwe bazatangira kurungurukayo, bigera abantu bajya gusaba bigakunda. Nyuma ni wa wundi n'ubundi ku munsi wa mbere wari uhari, ariko hari abatabibona. Iyi mpinduka y'iwacu yenda kumera nk'ibyo ngibyo, no kujya gusaba abantu bapima. Ngira ngo wabaje icyo kibazo, ariko twese twibaza mwese byenda kugera hehe se, biranoze, bigeze ku ndunduro, bimeze gute ibya politiki. Rero ngiye uko mbibona iwacu, navugaga ngo kumenya kamere y'uko ibintu biteye. Impinduka tuyivuga dukurikije ubutegetsi dufite. Ubutegetsi dufite bwa FPR ni ubutegetsi buteye ukwabwo, ariko tuzi ntabwo ari ubwa mbere habaye ubutegetsi bw'igitugu bumeze kuriya. Mu Kinyarwanda bavuga bw'igitugu, Burundi bagira andi mazina babwita. Hari umunyarwanda wongeyeho ngo ubw'igisuti, avuga ngo ni ibyo magambo abona rwose akwiye ubwo butegetsi, kuko politiki ikintu wabitewe cyane cyane n'ubutegetsi buriho. Iyo uba nk'ubutegetsi bwa demokarasi bwemera ibitekerezo, icyo gihe tukabitanga, ukabuzi ko ibitekerezo byumvikanye, ukajya mu matora ukabuzi ko amajwi abaturage bayaguhaye ashobora kumvikana. Bitandukanye n'igihe abo bantu, ni nabyo abantu bagomba kwitondera, kuko FPR yaduteze umutego ukomeye, ikatubwira ko tujya mu kibuga nayo, ariko ntushobora kujya mu kibuga n'abantu badakora politiki, ahubwo bakora criminality. Nibyo biriya bimenyetso byose muri kutwereka by'abari abantu bo barica. Ntabwo bavuga ngo watekereje iki, ngo si ibitekerezo bite ngo bamenye kubipima babiha agaciro, bo babica abandi. Abapoza abo mwahoze muvuga baragusirika babakesa amajosi, bari abana bazamuka batari no gusaba ubutegetsi barabafunga. Ubwo rero buriya butegetsi buratugora cyane, kubera ko icyambere butugora nuko abashyira mu gaciro bose barabahunga, kuko ikibuga ni très dangereux. Ndavuga mu gifaransa ni très dangereux. Ari banje bandika ku mapironi yacu hatari yakufa. Kujya mu kibuga cy'u Rwanda uhanganya na FPR ni hatari yakufa. Abashize ubwenge ku gihe abavuga bati bari abantu bariyica bose bihungiye ikibuga. Ni nayo mpamvu bari mu kibuga iki gihe, sinzi niba ari abagombaga kukibamo cyangwa se niba ari ibyihebe, ariko iyo ngingo mujye muyibuka ko ubutegetsi duhanganye nabwo ari ubutegetsi butazi guha agaciro ibitekerezo by'abandi, ari ubutegetsi budafunguye bushaka gukorana n'abandi, ni ubutegetsi bwica. Niko bwatangiye bwica na n'ubu burakica. Ibyo ntabwo kwa ari gusebanya, ibyo biragaragara. Iyo ubutegetsi bumeze gutyo rero, n'abakora politiki, uretse ko ibyo bireba politiki yose muri rusange, no mu Burayi n'ahandi, ntugire ngo hari indangagaciro umunyapolitiki asabwa. Twebwe mu Kiliziya Gatolika iyo umuntu bagiye kumushyira mu rwego rw'abatagatifu basaba urukundo, ko yagaragaje urukundo, yakoze ibikorwa by'urukundo. Ibyo ngibyo nibyo bapimiraho rwose. Ariko muri politiki gukunda ni byiza, ariko muri politiki basaba courage, basaba ubutwari no gutinyuka. Ubutegetsi bumeze nka buriya bukanga abantu bwica, ugenda ubupimira dire de vie yabwo, ugenda ubupimira kuko abaturage batinyuka, kuko buriya butegetsi bugizwe nuko abaturage babutinya. Kandi nabwo nicyo bukora gusa, kubatera ubwoba, ukabatera ubwoba. Igihe cyose bakibutinya bubika umutwe, ubwo butegetsi babuzaramba. Ikikwereka ko bwatangiye kugira ingorane niyo abantu batangiye kubutinyuka. None ndibuka muri 2005 na 2006 na kangahe twakoraga imyigaragambyo hano mu Burayi, abantu bakagenda bose, wabona kamera cyangwa se umuntu uri gufotora ugatayituka mu maso, ugashyira agapankarite yawe hejuru ariko bipfutse mu maso ngo batakumenya.
ndibuka dutangira ibinyamakuru uri umunyamakuru dutangira abantu bashyiragaho pseudonyme bose nta muntu utinyuka kwivuga rwose ngo yivuge ku binyamakuru byitwaga nanjye kwanga igihe byitwaga ngo cyarya cya kintu cyo mu Bubiligi cyaba DHR Democracy and Human Rights. Yego icyo ngicyo cyari intambwe deja bateye mbere yaho hari ikindi cyari gihari kuri twasangira ariko ari za pseudonyme gusa nta muntu utinyuka kuvuga izina rye. Urugendo rukorwa tuzanamo na za profete ndibuka rwose dutangira kujya twandika tugashyiraho n'amazina yacu abantu bakumirwa ni Kigali baradutelefona twashyizeho nimero de telefone hari umuntu wigeze ko muziko wa muntu ari we mbegamwa ngo neza ngo arivuze ngo ndamwumva akumva ari igitangaza ko nashyizeho nimero ko turatangira no gushyiraho amafoto bukeye dushyiraho n'amafoto bukeye abantu baratangira baragaragara mu Rwanda ejo bundi nawe wari umunyamakuru twariga duhamagara abantu uti urebe ukuntu uhindura ijwi akabira nk'akana kari kujwigira kugira ngo batumve iryo ari bukeye abantu batangira baravuga noneho ejo bundi hazana za YouTube iradufasha abantu batangira no kwigaragaza ku mugaragaro noneho atari kwigaragaza gusa bihishe hatangira kuzana bariya turi kwita amaritiri dora demokarasi amaritiri ba demokarasi ba cyuma bakajya kubaza abaturage ari abaturage bakigaragaza n'umunyamakuru akigaragaza azi neza ko bashobora kumwica cyangwa bakamufunga. Ibyo byose ni ibimenyetso by'ibihe byerekana ko abanyarwanda bari gutinyuka buriya butegetsi rero ingusho yabwo ni ugutinyuka kw'abaturage kandi iyo 2 3 4 5 batinyutse wabafunga wabakubita wabica ibyo ari byo byose buba bwatangiye kugira ingorane biriya buri gukora ntimugire ngo ntibuzi icyo buri gukora buzi ko buri mu rupfu sinzi ibyo abandi bavuze mbere ariko mumenye ko bari abantu turi kureba batinyuka kuriya bakavuga akababaro kabo bakavuga uburenganzira bwabo ni urupfu rw'ubutegetsi bw'igitunga buriya. Ikindi navuga nuko hari igihe ujya kureba ukabona ubutegetsi bwubakiye abantu ntabwo tujya tubibona kimwe hari ubutegetsi bwa FPR bwubakiye ku muntu uyu umwe rudori kuko niko yabishatse kuko yarushije abandi ingufu abwubaka ibintu byose niwe babipimira ushatse wavuga system ko ari system ariko system nge nyibona ko ari system y'umuntu ibintu rero byose byubakiye ku mwana w'umuntu biba bifite iherezo ko umuntu rigeze kumva president w'Ishema asoza kuko ari niko gacana bashije kumva avuga ati ubutegetsi ameze kuri amaherezo burahinduka ikibazo no kumenya ngo buzahinduka gute aravuga ukuri ibintu byubakiye ku mwana w'umuntu ushatse wanamureka ubishoboye wakwicara ibyo byose nta myaka 100 zamara gifite umutwe ukora no kuvuga ko biba bizahinduka abantu gusa ntibakwicara ngo bategereze uko ari igihe n'umwanya wo kubyara undi akavuka undi umeze nkawe nawe kazabikomeza abantu baramutse nta kintu bakoze ariko iriya regime ifite ikibazo gikomeye ko yiyubakiye ku umuntu udakorera abaturage neza umuntu udafite gahunda nziza byatuma abantu bamukunda ngo uvuge ko bamushyigikiye ahubwo agakomeza kumena amaraso kandi amena amaraso y'inzirakarengane. Nkaba mbona rero ndatinze cyane nkurikije umurimo wakozwe n'abantu batari bakeya ibintu abantu bamaze mu myaka 27 buri wese yagiye ashyiraho agatambwe ke uko amashyaka yagiye avuka uko muri societe civile bagiye bahaguruka ntabwo ejo bundi ntabwo kumva yo gutega amatwi wari ministre w'intebe muri guverinoma y'abatabazi Jean Kambanda ndeba ifoto y'ukuntu ari umusore 94 ndeba uko ari umusaza ubungubu ku gitabo cya nyuma yanditse ngo les interahamwe du FPR uko yegeranye ibitekerezo ibyo yagiye abona kurikije experience y'Indumirwa ndavuga nti burya kuko ari byinshi bitaravugwa kuri FPR n'ubwoko bwayo n'abantu yamaze n'abantu yarimbuye. Icyo nashaka kuvuga nuko mbona uru rugamba rugeze kure cyane ahubwo igisigaye ni iki rugeze kure kubera ko abantu batinyutse FPR batari bake ariko abaturage benshi barayitinyutse nanjye ndimo muri abo ngabo nabo dufatanyije haba muri guverinoma ikora mu buhungiro haba mu mashyaka n'abandi mbona muri societe civile cyangwa no mu yandi mashyaka batinyutse nibura gutinyuka kuvuga icyo batekereza nuko babona biriya no kwishyira imbere bakavuga bati twe twayobora n'igihugu ariko iriya ntambwe nikomeye kubona abantu bavuga bati twe turiteguye n'igihugu twakiyobora. Hari abantu batarumva concept twakoze ya guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro ntabwo bihagije kuba mu Rwanda ubutegetsi ngo buvuyeho ni mwiteguye no kuba mwayobora igihugu. Iyo ntambwe y'abantu batarayitera nabwo ntiba biteguye n'ubundi ko ubutegetsi buhinduka umutware yicarira ingoma unda yibaza
na nyina wundi abyara umuhungu. Uwo mukino mutarawukina ngo mwitegure mu mutwe ko mushobora kuyobora igihugu kirakomeza kikayoborwa n'abagifite mu biganza byabo uko baba bakiyobora kose. Ntabwo nzi rero aho igisubizo kigarukira. Icyo mbona gusa nuko ku munyarwanda babaza ati impinduka igeze, ibyangombwa byose biri mu mwanya, ibyangombwa byose biri en place. Kiba gisigaye muri politiki naho hari ibindi nyine bigenda biza ko twavuze kamere y'ibintu. Ntabwo muri politiki ari mu bucuruzi cyangwa ahandi, hari opportunité za ngombwa. Izo opportunité cyangwa se icyanzu cy'impinduka zigomba kubaho, izo opportunité zigomba kubaho. Ariko iruhande rw'abakana kari isi yo kumenya ko izo opportunité zabonetse. Muraza kumfasha gushaka amagambo y'ikinyarwanda, nyamara nanzi ko nzi ikinyarwanda ra. Opportunité nyine hari ibintu biba bigomba guhinduka bigaragaza ko ibyangombwa bihari kugira ngo bihinduke. Ubu dufite opportunité ikomeye nuko wenda bamwe batageze bumva ikisobanura, ariko ibyangombwa byose biri mu mwanya. Hakaza ikibazo cy'igihe. Igihe muri Bibiliya bigeze kuvuga ngo imyaka igihumbi ni nk'umwaka umwe ni nk'imyaka igihumbi. Abantu ntibamenye icyo bishaka kuvuga. Igihe cya politiki nacyo niko kimeze. Abantu bashobora kumara imyaka 400 ku ngoyi. Urumva iyo myaka 400 ntawe uyimaze nyine, wenda bagize myinshi bagizemo 80 bavukiye ku ngoyi, barinda basaza bakiri ku ngoyi, base bavukira ku ngoyi barinda bayipfira, bakagira ngo ibyo bintu ntibizahinduka. Ibyo bintu bigahimwa n'icyumweru kimwe cyangwa n'itariki imwe. Itariki ya mbere z'ukwa 11 muri 59 bakavuga ati ibintu turabirambiwe. Abantu bakubiswe ibiboko imyaka n'imyaka, ariko urushyi rumwe bahaye umusaza ati ibi noneho nagasomborotso. Politike nicyo gikundira. Ibintu abantu bashobora kubona bidashoboka, byaragoranye imyaka myinshi, mu cyumweru kimwe ibintu byose bikaba birahindutse. Ben iryo banga na Yesu yigeze gusubiza ngo uwo munsi simusi. Umwana w'umuntu ntawe. Ariko utarakomeza si mutesha wari ugeze muri iyi minsi hari aho naguteza amatwi nkumva usa n'uca amarenga nkaho hari icyuzi. Umuntu aguteza amatwi wenda ashobora kwibeshya uvuga uti impunzi ndabibona zigiye gutaha, hagiye kuba ibi n'ibi. Narakumvise uvuga yuko ibyo byose bifite amarenga bica. Mu minsi ishize sinzi niba ari amaso yanjye wenda ntari nambaye amadarubindi, hari igihe nabonye usa n'ufite inyogosho ijya kumera nka wingi. Sinzi niba nararebye nabi cyangwa niba n'uyu munsi uyifite. Burya abantu nka ba Lumumba, ba Nelson Mandela, barya abantu nyine bakoze ikintu cyo guhatana kuba impirimbanyi mu guhindura ibintu, nabo bigeze kujya bayiyogoshesha. Ubanza nabyo bifite icyo bivuze simbizi. Ariko muri iyi minsi hari ikintu wabwira wabajije kiriya kibazo avuga ati impinduka igeze he, ngo umubwire uti koko uretse kuvuga ngo ubutegetsi buritwara nabi, ubutegetsi burisenya, ubutegetsi nibwo bukora ibishoboka byose kugira ngo n'abaturage babone yuko batabwishimiye, yuko ibyo ngibyo biburundura. Uretse ibintu nk'ibyo, ese bya bindi bavuga ngo ni opportunité, ni ukuvuga kuba ibihe bigezaho bishoboka kuri ya mpinduka. Ariko se mu bakubanjirije hari abavuze ngo abahagarariye amashyaka ya politike ngo umuntu yabagereranya n'abatoza, ngo naho abaturage bakaba abakinnyi. Ariko nubwo mwebwe muri mu bavuga yuko muharanira inzira y'amahoro, ngiye gufata urugero wenda rudahwanye n'ibyo muzakora. Ubonye nka perezida wa Ethiopia yaragiye aravuga ati ibintu byakomeye, nanjye ngiye ku rugamba. Ubu rwose ari ku aho intambara ibera. Bivuga ngo ntabwo bihagije kuba umutoza gusa. Namwe rero umuntu ashobora kuba yibaza, n'uwabajije kiriya kibazo ashobora kuba yibaza ati mu by'ukuri uretse kuvuga ngo ibintu byaje uretse kuvuga ngo umubyeyi agiye kubyara, ariko se koko ibimenyetso bifatika mushobora kumuha? Kuko no mu kanya igitumye nkubaza gutyo, mu kanya wasaga naho uca amarenga. Ariko niba hari uburyo bwo kubivuga bikumvikana kurushaho, ni aka kanya Padiri. Reka nta marenga duca rwose, turavuga ibintu uko biri. Ni ukuvuga niba hari ibintu bajya bita amazimwe mu giturage, ariko babiri ukabona atari amazimwe. Iyo babonye umukobwa aganira n'umugabo w'abandi ku muhanda nijoro ku kagoroba, sibyo? Rimwe kabiri mu giturage bahita bavuga ati yamuteye inda.
ntibaba bari bahahagaze babiterwa n'ikirankoro kuki bavuga ngo yamuteye inda rwose bakagera ku mwanzuro gutyo ntibigeze bamenya ko ari icyabaye ntibigeze bamenya ko ari icyo bakoze baba bagendeye ku cy'ubwo ngubu nuko biba bishoboka kariya kanya kumva uwo mugabo cyangwa se uwo musore yabashije kumvikana n'uwo mukobwa bakaba bahagaze babareba bakabona afite imyaka y'ubukure bakabona ibyo bishoboka kandi batarabibwira rubanda baba bavuga ati niyo mahirwe kandi amaherezo biraba kubera icyo baba bapimye bakabona ibyangombwa impinduka mu Rwanda turi mu gihe cyayo irashoboka cyane rwose umuntu wakoze analize iruta iz'abandi ni Kabarebe ni James Kabarebe igihe avuga ati ye ibintu birakomeye tiba abantu twirukankanye hanze abana babo barise baracuruje barungutse bafite amafaranga nimutabyitondera bari abantu bazabatwara ubutegetsi burya ari kuvuga ukuri kuko ingufu zose ubu ngubu turazifite zo kuba twahirika buriya butegetsi ndavuga guhirika kubera ko bwabwa ari ubunyamahane yaba bwari ubutegetsi bufungura amarembo nge nagiye ku giti cyanjye mu Rwanda mu gihe mu matora bangarurira muntu bandika ko ndi persona non grata mu gihugu cyanjye indege ziranyirukana yaba bari abantu bafungura amarembo ntitwakira gukoresha imvugo nk'izo ngizo izo mvugo zagashoza ntambara wajya mu gihugu ukitoza nkuko abarundi babivuga ugatsinda cyangwa ugatsindwa ukabyemera ariko bariya bo ubutegetsi babafasha nk'akarima kabo ni ubwabo nibo bonyine nta bandi banyarwanda bafite ububasha icyo abanyarwanda rero bagomba kumenya muri iki gihe cy'imperuka cyarageze ariko nibo bireba kubera iki ububasha bwose barabufite ntago ari amafaranga yabuze politiki isaba amafaranga menshi ntago ari amafaranga yabuze akarengane burya iyo umuntu ashaka kurwanira ubutegetsi no guhindura ubutegetsi buriho ikigora no kumvisha rubanda ko ubwo butegetsi budakora inshingano zabo cyangwa ari bo barabyikorera rwose nicyo bari abana bari fungwa bari kuzira kubera ko baha mikoro abaturage bakabyivugira mukanya wavugaga uriya mu premier ministre ahari wagiye no ku rugamba nta n'ugaruka by'amafaranga gusa mu rwego rwa politiki nibyo navugaga twaratinyutse turahari erega uwambe igihugu nakiyobora dogiteri ntandakarire cyangwa ngo ngirira agashyari nawe yabishobora uwambe igihugu nakiyobora neza nk'uko nanjye nifuza kuyobora kandi sindi jyenyine niyo mpamvu hari abandi twagiye twisunganya nta nubwo turi twenyine gusa muri iki kibuga hari n'abandi bagiye bakora amashyaka Madame Nadine afite ishyaka ayobora ndirimo nk'umumambure ariko mfite iyanjye organisation nyobora ubu ngubu nayo yumva yayobora igihugu ndetse ku buryo bwisumbuye kuko twitwa guverinoma mu buryo bwa gisirikare kubera ko bari abantu ari bagashoza ntambara nkubwiye ko abanyarwanda bafite ubushobozi zirangotanyi zitigeze zigira zitaratera igihugu baramutse biyemeje ko bagiye kwirwanaho mu buryo bwa gisirikare kandi uburenganzira bwabo ntabwo ari kuba bicanye ntabafite narigiye kuvuga ngo monopole yo kuba bakorwa mu buryo bwa gisirikare niba buri butegetsi burenganya abantu bukabasenyera bukabambura ibyabo bukica abantu abandi bakaburirwa irengero bukatwambura uburenganzira bwacu dushatse kwirwanaho bya gisirikare se na Amerika yatubuze ugira ngo ni uburayi se bwatubuze ninde watubuze ubushobozi turabufite bushize nigeze kuvuga ijambo banza aribyo bita guca amarenga mvuga ni na Yesu yageze aho aravuga ati noneho aho ibihe bigeze n'udafite inkota agurisha igishura ye ayigura ariko yirwaneho yarigishije imyaka ingahe agera ku buryo hari service bike nawe ngo bamwice mu minsi ishize numvise uvuga yuko ibintu bine hakabamo n'icyo ngicyo kivuga ko abenegihugu badashobora mbese gusa nkaho barebera ibintu bizamba cyangwa babangamirwa ko bafite uburenganzira bwo kuba bahaguruka bakavuga bati mwe mwayoboraga nimwigireho ntimukibibashije numvise ubisobanura ibintu bine bikomeye n'icyo ngicyo ngira ngo wakivuzemo biri muri declaration des droits de l'homme et du citoyen y'abafaransa mu 1989 babonaga ko ari uburenganzira bune umuntu adashobora kugukurira wabugukuriyeho wabosigaye utakiri umuntu ariko n'andi mategeko nshinga yagiye afata ubwo burenganzira bune kwishyira ukizana mu gihugu cyawe na liberté kuba wagira umutungo wawe bwite utavogerwa na propriété kuba wagira igihugu nawe wagiramo icyizere ko ushobora kukibyariramo ukagikoreramo kikaguha umutekano rassuré icya kane nicyo kivuga kuba rwose ushobora kwihagurukira resistance à l'oppression kuba wahaguruka ukorganiza resistance no kuvuga ukirwana igihe uri kurengana cyangwa uri kwambuka uburenganzira bwawe ibyo ntibakunze kubivuga nyamara nicyo kinyenze kurusha ibindi niho tugeze rero niyo mpamvu mvuga ngo impinduka mu minsi ishize hari igihe abantu batinyaga kuvuga ko banafata n'indwara bakirwanaho kugira ngo batabita FDLR batabita amazina bakabafata bakabashyiraho genocide bakagira gute ubu ngubu rero ubu ngubu abanyarwanda bashatse kubikora ariko se babikora bate babikora nyine kubera abarideri nibo bagomba kumenya igihe cyo gukora ibyo bintu nibo bagomba kumenya ko babiyobora erega ingabo
gukora igisirikare nicyo kintu cyoroshye kibaho. Nabonye muri 1994 muri 1990 u Rwanda ruterwa rwiteguye intambara cyane, ruforoma abana iminsi 15 babitaga abakenzi iyo poromosiyo 15 bajya ku rugamba. Ikigora no kubona abarideri ba politiki, abarideri bazi icyo bakora, bazi naho bari kandi bashobora no kuyobora urugamba biramutse bibaye ngombwa. Abo ngabo batagiye kuboneka ni nka bya bindi by'umukobwa ushobora kwita ingumba cyangwa ukamwita uko ushatse, ariko aramutse abonye umugabo umeze icyenda yakwereka resultat. Impinduka, igihe cy'impinduka cyarageze, abanyarwanda bashatse nibashyigikire, sinzi uko nabivuga, nibabashe gushishoza. Mbere y'uko ukomeza ndagira ngo mbaze ikibazo Dr. Etienne Ndagijimana, mwumva iyo mpinduka yashoboka mwebwe organization yanyu ku giti cyanyu mutanarebye muti ese nta kuntu nubwo buri wese ari muri organization ye ariko abantu bashobora kugira uko bafatanya, kuko ni ibintu abantu bagiye babona hirya no hino iyo abantu bashaka gukora impinduka ko bidakorwa na organization imwe. Icyo ngicyo ni ikintu nacyo mwumva gikwiye gutekerezwaho, mugitekerezaho, kuko biranumvikanisha niba koko urwo rugendo rw'impinduka uburyo muri kurukora musubiza ikibazo cy'uwo umwe mu badutega amatwi. Dr. Bona mikoro yari ifunze. Urakoze kongera kumva ijambo Jean Claude. Nagira ngo mbanze nashimire Padre ibitekerezo byiza atugejejeho, kandi akaba yanahise anasubiza cya kibazo kirebana n'icyizere twaha abaturage, nubwo yenda ashobora kuza kukigarukaho. Ku kibazo rero ubajije kireba by'umwihariko urunana nyarwanda ruharanira impinduka, wibaza uti ese urunana nyarwanda ruharanira impinduka rufite gahunda yo kuba rwarwanira iriya ntambara rwonyine, rufite gahunda yo kuba rwafatanya n'abandi? Ndumva icyo kibazo nigeze nagikomozaho nsa n'utanga igisubizo. Igisubizo ni uko navuze ko nta mutwe wa politike n'umwe ushobora kumva ko ufite ubushobozi bwo gukora impinduka mu Rwanda cyangwa se n'ahandi. Hakenewe imbaraga z'abanyarwanda bose, impinduka abanyarwanda batibonamo, impinduka abanyarwanda bazumva ko ari indorerezi. Ni nk'iriya n'ubundi FPR yakoze, ikaza ikavuga iti nitwe twifatiye ubutegetsi, igihugu tugomba kukiyobora uko tubishaka. Iyo mpinduka rero ntabwo ariyo twifuza. Turifuza impinduka abanyarwanda bose, cyangwa se ababyifuza nibura kandi babishaka, bumva ko banabifitiye ubushobozi uko bwaba bungana kose, bazavuga bati reka tujye hamwe duharanire iriya mpinduka, turebe igihugu, tujye kubaka igihugu, tutubakiye ku musenyi, twubake ku rutare. Kubaka ku rutare ni ukwirinda bya bibazo byose twavuze byatumye FPR igira ibibazo, noneho igasa naho aho kugira ngo yubake ku rutare ikubaka ku mucanga. Twebwe rero muri ARC iyo ni gahunda dushyizemo imbaraga nyinshi zo gushaka gufatanya n'abandi. Ntabwo twavuga ko bose bazabyemera, ariko abazabyemera tuzafatanya kugira ngo iriya mpinduka ishobore kugerwaho, haba mu bari hanze y'igihugu, haba no mu bari imbere y'igihugu. Abo bose turifuza ubufatanye, turifuza gukorera hamwe. Atari ngombwa ko bose baza batugannye nta kibazo, ariko natwe dushobora no kubagana. Icyangombwa ni uko tugira aho duhurira kugira ngo tugere ku ntego imwe, kandi tukareba ibifitiye abanyarwanda akamaro, akaba ari byo dushyira imbere. Ibidutandukanya cyangwa se biza kuduca intege tukaba tubishyize ku ruhande. Ndumva ari icyo nakongeraho mu gusubiza icyo kibazo. Urakoze cyane Dr. Etienne Ndagijimana. Nk'uko abanyarwanda bivuga nyine ngo nta mugabo umwe, hariho za organization nyinshi, hariho amashyirahamwe menshi. Igikorwa cy'impinduka ni igikorwa gifite uburemere. Urabivuze uti ni ibintu bireba abanyarwanda bose, bumva ko bashobora kugira igihugu cyiza kuruta uko ibintu byifashe muri iyi myaka myinshi ishize. None Padiri Thomas Nahimana, hari abavuga ko
muri aya mezi ashize musa n'abagaragaje ubushake bwo kwinjira mu bikorwa bitanga icyizere, ariko turagira ngo utubwire icyo cyizere cyaba kigarukira ku ijambo gusa, ku kuvugana n'abanyarwanda gusa, cyangwa ni n'ijambo rigira ikindi kiriherekeza. Ese icyo kintu cyo kumva ko nta mugabo umwe ni ikintu mubona mwaboneye igisubizo, kuko byagira icyo bitangaho igitekerezo ku gisubizo cyo guha uriya wabajije ati se abo ngabo bageze he? Iyo mpinduka bayirimo, bayiri hafi, bari hafi kuyigeraho. Wamufasha nawe, naguciye mu ijambo ariko wakomeza wari ugeze noneho ariko wumvikanisha icyo kintu. Ndakomereza aho ngaho dogiteri yarageze. Kiriya kintu cyo gufatanya mu mpinduka nakivuga ntese, reka twavuze ibya kamere y'ibintu, kamere ya politiki, kamere y'impinduka za politiki. Yaba ari ikintu cyakorwaga n'umuntu umwe ukabuhora abanyarwanda aribo babikoze gusa, mba narabirangije kera. Nkurikije ubushake numvaga mfitemo, nkurikije ingufu numvaga mbifitemo, iyo ibintu bikorwa n'umuntu umwe gusa akabigeraho, mba narabigezeho kera. Ni ukuvuga rero ko ari ikintu cya bose, ko igiharanirwa muri politiki ni inyungu rusange. Ikibazo kiba gisigaye ni ubwoko bw'ubufatanye, kuko hari uburyo bwinshi bwo gufatanya kuri urwo rugamba. Hari uburyo bwo gufatanya. Umusaza witwa Teilhard de Chardin w'umufilozofe yaravugaga buri gihe ngo tout ce qui monte converge. Ni ukuvuga ko ibizamuka byerekeza hamwe bigeraho bihurira byanze bikunze. Abantu bapfa ko bari kwizengurukaho ntacyo bari gukora kigaragara, ariko batangiye gukora ibikorwa nyabikorwa byanze bikunze ukubita amaso hirya ukavuga uti mpasanze umuvandimwe Etienne, mukaganira mukavugana. Ikibazo nuko dutinda gusa turi kwizengurukaho, nta mushinga turakora. Mbese kwitanga tukiri mu bibazo bya survie byo gushaka kubaho gusa, ariko mu by'ukuri bya politiki tutarabyinjiramo ngo twishore, dore ko ari no kwishora ukabyara. Noneho nyuma yaho rero y'abantu batangiye urugamba nyarugamba, byanze bikunze bagira aho bahurira. Bashobora kwishyira hamwe bakora za coalition, bashobora kwishyira hamwe bakora za alliance kugira ngo bagire ibintu bafatanya bumvikanyeho baganiriyeho. Bashobora no kugendera kuri synchronone gusa, uvuga uti ndi kunyura iburyo, Etienne ari kunyura ibumoso, ariko ndakubona turi kwerekeza hamwe. Iyo mwatangiye kujya muri icyo cyerekezo mugeraho muhurira. Icyo abantu bapfa nuko bashaka kumvikana, ntacyo bari gukora. Alliance yacu nuko ajya asenyuka. Iyo mwishyize hamwe mukishyira hamwe mugakora coalition, ariko nta gikorwa gihari, muratangira mukareba nawe ari iki umugore wa Sate, ni wenda ndakabije kubivuga gutyo, ariko nicyo gituma abantu bakora za coalition ntizifate. Niyo mpamvu tuvuga ngo abantu batangiye kurwana, amasasa ari kuvuga, amashyaka ugira gutyo ukabona yose arazimiye ukabona yagiye. Kubera iki? Igikorwa abantu bari gukora icyo gihe kiba ari igikorwa gikomeye cyane, ku buryo abantu byanze bikunze bagomba kuvuga ati ntabwo turi gusandaza amajwi, reka turebe bariya, turebe uko twashyigikirana. Iyo abantu bagiye mu matora muzi ko ari chance electorale itanga amahirwe y'uko n'umwopoza ashobora gutambuka, abantu baravuga ati uzaye kwiyamamaza wenyine, niko Nadine uzaye kwiyamamaza wenyine, aho kugira ngo twamamaze abakandida batanu se ntako twavugana tukamamaza umwe noneho tukazafatanya kuyobora igihugu. Niko biza kuko haba hari igikorwa kigana rwose ku butegetsi. Ibikorwa bigana ku butegetsi rwose byinshi, ni intambara y'amasasu, ni kudeta bashoboye kuyikora nabo bashobora kumvikana mbere cyangwa se bakumvikana nyuma, ni amatora urebye se cyangwa se revolution, abantu babona ko bagiye guhaguruka kuko bagahirika ubutegetsi. Iyo tari kimwe muri ibyo ngibyo, kwishyira hamwe wari kwiganirira, mushobora kwishyira hamwe mukajya kwinywera inzoga nta kibazo, ariko ntabwo biba biganisha kuri politiki. Nicyo mvugaho rero ko gushyira hamwe ni ngombwa, ariko ku ruhe rwego bigira za etape. Uwavuga ko azabyikorera wenyine yababeshya, ariko uko abantu batera intambwe yenda bazagenda babona ibyo bahuje. Ikindi kandi tujye tubyemera, kugira ngo impinduka ize mu gihugu ntabwo ari uko abaturage bose 100% baba babyumvikaniyeho. Niba mubona ibihugu byateye imbere bivuga biti 51% barahagije ngo bahindure ibintu, burya bifite icyo bishaka kuvuga. Abo bantu bari benshi bihagije ku buryo bashobora gufata umushinga bakawushyigikira bagahindura igihugu kandi bigaprofita abandi bose. Uwabajije kiriya kibazo akaba yumvise uvuze izo nzira eshatu enye, ashobora kuba avuga ati muri muyihe, sinzi niba hari icyo wamusubiza rero. No, namusubiza cyane, namusubiza. Twebwe organisation ndimo yise guverinoma y'u Rwanda ikorera mu ngiro. Guverinoma hari abantu batajya mu icyo bishaka kuvuga, ariko burya guverinoma ari guverinoma, niyo yaba ari faible, niyo ifite intege nke, niyo yabigize gute, ariko burya ibifite ikintu cyo gukora. Twari ububasha bwinshi igira wenda tutarabasha gukoresha no kubera ibyo byishyira hamwe, kuko gushyira hamwe se bitangira gukora amakipe azagira ikintu akora. Guverinoma ubwayo ni iki?
abantu bahuye baturutse ahantu batandukanye. Niyo mpamvu dukomeza guhamagara umuntu wumva hari ukuntu yumva ibyo turi gukora hari aho twahurira yareka tugafatanya, atabishaka ntacyo agakomeza organization yarimo, ariko wenda twagira n'ibyo twumvikana. Muri iyi minsi twabonye amakipe, twabonye mu organization nka ziriya zivuga twebwe ntituzinjira muri guverinoma ariko dushaka kugira na friendship, twagira ibyo dufatanya. Twarabikunze iyo formule, twarayikunze cyane, kandi ubwo mboneye umwanya wo kubibabwira ko twabyakiriye neza rwose. Abantu bashaka kuvuga twe turigumira mu ishyaka ryacu, twe turigumira muri organization yacu ya societe civile, ariko tubona hari ibikorwa twafatanya kuko hakeneye imbaraga nyinshi, hakeneye imbaraga z'abantu, hakeneye imbaraga z'ubwenge, hakeneye imbaraga z'ubushobozi. Ntabwo ari ngombwa ko abantu bose birundira mu kintu muri organization, ariko bashobora kugira zone bahuriramo bakagira ibyo bumvikanaho kandi bigafasha abaturage guhindura rwose, kuzana impinduka. Aho rero icyo nababwira nk'uko nabivuze ni ukuri kose muri iki gihe ibintu byose birashoboka mu Rwanda. Ubutegetsi ni faible, ubutegetsi bwarangije igihe, mu by'ukuri bwarangije garante kubera ubugizi bwa nabi bwabo, kubera ubugizi bwa nabi, kubera reka ba Donald Trump baze mu kanya, nako Donald Trump ariko ni inshuti yanjye, reka leta ya Amerika ize itangire guha abantu bamwe ibihano ngo nuko babangamira demokarasi. Ibyo mwari mwarabibonye, sindamenya bari kuri liste, ariko ayo wacu bajemo nta n'igitangaza cyaba kirimo. Abo twagira ngo bari babashyigikiye bari bagize bati abantu ubutegetsi birabarindi bari kuvuga bati ubutegetsi bugira nabi cyane, bwagira bugatangira kwisenya kuko bufite garanti. Nabwo ubutegetsi bwacu buri mu ntege nke zikomeye cyane. Izina rya Paul Kagame narivuga bamwe ngo bamubonye ngo ku binyamakuru ngo bamubonye, umuntu utagisubiza ibibazo. Ubuntu ba David bahagarara batuye umuntu twaramwandikiye, twarahamagaye, twagize gute turabura, kandi ari we bwa bundi bwa butegetsi bwari bwubakiyeho. Abantu nibategereza gato bazareba icyo bisobanura. Icyizere dutanga rero, icyizere dutanga twebwe turahari mu kibuga, kandi tugenda dutera ijisho ku ruhande, twabona hari n'abandi bahari wenda badatinyuka kwigaragaza muri iki gihe, ariko batigaragaza wenda bazigaragaza n'ejo nta kibazo, ariko bari gukora ku buryo bugaragara. Njyewe mbona rwose duhari, mbona na biriya bya gisirikari, kera sinajyaga mbivuga se, akavuga ndi rwose inzira y'amahoro n'umupadiri, ariko ubu narangije kubona ko si uko ntanabibonaga kera, nabyo birashoboka rwose. Abanyarwanda bashatse gukora inarumwe ngo barwanye bariya abantu banabikora, uretse ko kugeza n'iyi saha nemera ko abaturage nka bariya abana bari gutinyuka kuriya mwabonye, abaturage bavuze ubutegetsi turavuga niyo nzira yoroshye, niyo nzira ya bugufi, niyo nzira bagaragaje ko batinyutse bagatinyuka buriya butegetsi bagahaguruka turabyanze, kandi uwo munsi uzagera. Ikibazo gusa nuko ntawe umenya kuwuteganya. Hari abaherutse kutubwira hano kuri mikoro y'uko babona hakwiye ko kandi hanashoboka revolisiyo yindi. Namwe nuko mubyemera? Yindi ngo ivuga iki? Ni ukuvuga guhindura ubutegetsi, ababuriho babyemera batabyemera, abaturage bagahaguruka bakavuga bati byarabananiye nimwigireyo hajyeho abashoboye. Kandi hakajyaho ubutegetsi kuko butandukanye kure n'ubwari busanzweho ku nyungu z'abenegihugu. Iyo niyo nzira yonyine ishoboka, nayo nzira zikwiye, niyo nta yindi, kandi abaturage barabishoboye. Nuko gusa kugira ngo bahaguruke nyine bya bindi bya kamere y'ibintu, kugira ngo umuturage usanzwe udatahuriye n'ubutegetsi utamenya uko bukora yumve ko burya ingufu zari nyinshi, aramutse ashyize hamwe n'undi agashyiraho n'undi, bagahaguruka bakavuga ko ubutegetsi batabushaka, bwababwiraga ko burarume cyane, bufite intwaro nyinshi cyane, buhora bibabwira. Ibyo nabyo bishobora gufata akanya, ariko mu by'ukuri bangana riri nta n'ahandi. Ntabwo abona ibimenyetso bya nyabyo, cyane cyane iyo abona abazamuye ijwi bafunzwe. Hari n'abo nabonye bibaza muri iyi minsi bati noneho umuntu azongera kumenya amakuru ko uwahohoterwaga bariya abanyamakuru bafunzwe aribo babaga bahari bakabitangaza, wenda bikaba byanatuma niba hari uwarenganaga bitagera kure. Ubwo rero hari abandi bavuga bati aho niba hari n'ikintu cyari kiri guhinduka aho ntigipfubye. Kiriya kibazo cyuriya muntu ndagira ngo ahubwo ugire icyo ubivugaho. Turi kugana kandi no ku musozo kugira ngo rwose twumve. Icyo bivuga no ku butegetsi bujya bwibeshya, gufunga cyuma ntabwo ari kumugabanyiriza ingufu no kuzimwongerera. Iryo banga naryo ribaho burya. Abakirisi bajya baryita pasika ntibamenye icyo bishaka kuvuga. Iyo baticaye bakamureka kwisazira, agapfa afite imyaka 80 nta n'icyo abamaze, nta n'icyo nawe natwe no kuzafata umumenyi. Hari umunyateolojiya witwa Tertullian yatekereje cyane ku byerekeye amaraso y'abamaritiri. Abantu bicaga babakora ukwemera bigenda bite. Noneho aravuga ati ahubwo ukuntu twabibonye amaraso y'abamaritiri niyo somanze, ni nko kugira niho havutse ubukirisitu, kubera ko igihe bicaga abo bamaritiri barabarikaga bakavuga impamvu bari kubica. Noneho abandi n'abaje kubica barimo bagatega amatwi,
ariko abantu bemera biriya bintu bakemera no kwemerera amaraso biriya bintu bigomba kuba bakomeye bakabatizwa ahubwo bakinjira mu bukirisitu n'ubwo ubukirisitu bwateye imbere umuntu uri gufunga bariya basore reka ndeke kubitabana kuko n'abagabo bazi icyo bakora idamu wanjye agahaguruka akavuga ati nyamara amakuru nayo ahagazeho ngewe dore bagafunga Karasira akavuga mu buryo bwe muri rangaje yuko abyumva icyuma akabaziti baramfunze n'ubundi nzi ko batazamfunga ubwa kabiri bazananye agakomeza akabikora agaha abaturage ijambo kumufunga ni igikorwa gikomeye cya politiki ariko cyica ubutegetsi Kizito bamwisha bavuga batoka kana ari n'imfubyi buriya nta n'uzakavugira ati nabari aho tubafunze umutwe ntibazanakavugira nta uzamumenya bari buriya Kizito ntacyo atwaye ubutegetsi nibakomeze n'ibi ngibi umujinya batera abaturage bafunga umuntu wabafashaga nka cyuma nka bateo bari nka Rashidi wabavugiraga umujinya batera abaturage niyo fuel ikomeye yo kuzana revolution bo bari kwishuka bariya ariko ntacyo biri guhinduraho urugamba ahubwo biruteza intambwe ikomeye ntabwo nishimiye ko abantu bafungwa ntabwo nishimiye ko bagirwa nabi ariko si kuri abahagarika revolution ahubwo kuri no kuyongera ikindi nasozereza kuri iyo ngingo iyo ubutegetsi bw'igitugu buri kwica abarideri mu gihugu ntabwo bihagarika impinduka abarideri bakorera hanze mu Bufaransa ba De Gaulle bari barahungire mu Bwongereza revolution mu Burusiya n'ubundi bari bahungiye mu bihugu bya demokarasi mu Bufaransa no mu Bwongereza ntabwo ari ibihugu bikeya abantu baza baturutse hanze nazirangotanyi ubwazo zaje ziturutse hanze kuko bari byari kuzipangira mu Rwanda kubahagarika aha tuvugira nta abaturage baranyumva kurusha uko n'abandi i Kigali ndafite uburyo bwo kuba navuga ngo vuga icyo ntekereza kubera iki barakurikira baragira ibyo rero byo kuvuga ngo urahagarika ngo abarideri ngo kubera ko bafunze bamwe nibakomeza ahubwo nibakomeze nubwo ndishimiye ko abantu bagirirwa nabi icyo navuga nuko ntabwo ari bihagarika impinduka ahubwo birayihutisha akanya mwamaze musobanura mwumvikanisha yuko iyo mpinduka hari ibyerekana yuko iri mu nzira ko kandi igeze kure ni iryo jambo ryakunze kumvikana ku batumirwa bose b'uyu munsi ariko hari n'ushobora kuvuga terega abanyapolitike buriya hari ibyo bashobora kuvugira kuri mikoro n'ibyo basigarana ku mutima wenda kubera ko ari amabanga yabo atuma n'uwo bahanganye nawe hari ibyo atamenya strategy cyangwa umukino wabo ibyo ngibyo ufite icyo ashaka kubivugaho nacyo akivuze kukivuga mu nteruro imwe cyangwa ebyiri hanyuma ntabwo twabashije gukomezanya nabo twatangiranye bose kubera izindi nshingano bari bafite kuko navugaga ko nibiza gushoboka dusoje kandi niho tugannye yuko hari ubutumwa umuntu afite ku mutima ubwo turi mu kwezi kukuboza gusoza umwaka hari ubutumwa bujyanye n'ibihe abanyarwanda barimo bijyanye n'uko ibintu byifashe ko nabwo umuntu yaza gufata umunota akaba yabusorezaho reka duhere kuri Dr Etienne Ndagijimana hanyuma tuze gusoreza kuri Padiri Thomas Nahimana Dr yego urakoze cyane Jean Claude ubutumwa naho abanyarwanda mbere na mbere ni ukugira ngo mbahumurize mbakomeze tuzi ko benshi bari ku ngoyi tuzi ibibazo bahanganye nabyo kandi turashimira n'abagiye bagerageza kugaragaza ibyo bibazo bakemera kuba ibitambo by'abandi nubwo hari abafashwe bagafungwa abandi bakagirirwa n'abandi bakarigiswa ariko biriya ntabwo ari byo bizahagarika abahanuzi mu Rwanda muri Bibiliya hari umuhanuzi wigeze atakambira Imana arayibwira ati abahanuzi ko babamaze biragenda gute Imana yaramubwiye iti wari ubizi se ko mfite abandi bahanuzi benshi n'ibikiye batagize naho bahuriye n'abariye no mu Rwanda rero haba hanze haba n'imbere mu gihugu hari abahanuzi benshi cyane batagize naho bahuriye n'abariya bafashwe abo bahanuzi rero nibo bazazana ya mpinduka impinduka yo ni ngombwa Padiri yabivuze ko ibyangombwa kugira ngo impinduka ibaho byaragaragaye igisigaye ni igihe kandi igihe nta muntu ntawe ukimenya abonye muri Tunisia uburyo impinduka yatangiye ku tubazo tw'amafuti wabonye muri Sudan kubera izamuka ry'umugati ntabwo ari ririya zamuka ry'umugati ryatumye impinduka ibaho iriya yabaye imbarutso ibibazo byari bisanzwe bihari ariko haza imbarutso y'umugati no mu Rwanda rero
kubera ibibazo bigenda birushaho kwiyongera, bigenda birushaho kurakaza abantu, ko bafunga abantu, ko babagirira nabi, bituma psychologically abantu bavuga bati reka duhaguruke, ntabwo twakomeza muri biriya. Kandi twarababonye mu Rwanda imbere mu gihugu abantu bahaguruka bakavuga bati turambiwe akarengane turakarambiwe, bakabisubiramo bazi ko bashobora kwicwa, bashobora gufungwa, bashobora kugirirwa nabi. Akarengane rero ni ikintu gituma utagira rutangira, yaba n'imbunda uravuga uti nibashaka banyice ariko ndashaka ko akarengane gahagarara. Ibyo rero niwo musemburo wa revolution, niwo musemburo w'impinduka, kandi hari inzira ebyiri zishoboka. FPR ishobora kuvuga iti ibibazo birakomeye, ibibazo biradukomereye, twubatse ku musenyi, noneho reka duhitemo dutege abanyarwanda amatwi, dushaka uburyo twafatanya tukubaka systeme itubatse ku mucanga, itubatse ku musenyi, yubatse ku rutare. Ayo ni kimwe bashobora guhitamo. Bashobora no kuvuga bati reka dukomeze dutsimbarara, bakaguma kuri wa musenyi, bagakomeza bakubaka ku musenyi, ariko igihe kizagera umuyaga uzaza, imvura izaza, ntawe uzi aho iturutse, ntawe uzi uko iguye, ibihirike. Wahoze uvuga, batanze urugero rwo muri Ethiopia, uvuga uti perezida w'igihugu yarahagurutse ajya ku rugamba. Kubera iki yagiyeyo? Yabonye ibintu bimukomeranye, ibintu bimeze nabi, kandi hari hashize mu myaka 2 yashize yumvaga ari igihangange, ari kubaka amajyambere ari yose, agize ati akomeye, ingabo ze zikomeye, yumva yizeye. Ariko kujya mu ishyamba ntabwo ari uko yari yizeye, nuko yumvaga ibintu bimeze nabi bikomeye. Aravuga ati reka njye ku rugamba. Nagira ubutwari rero azavuga ati noneho bari abantu twarwanaga mbashubije inyuma, ariko kubasubiza inyuma ntabwo ari uko bavanaho. Azavuga ati nimuze noneho tuganire, tugire icyo dukora. Nabashubije inyuma, mberetse ko nanjye hari imbaraga nshobora kuba mfite, ariko ntizizahora. Natagira ubwo butwari bwo kuvuga ati muze tuganire, numva icyo mwifuza, duhindura ibintu, bazagenda bamare yenda amezi angahe, bamara umwaka mu ishyamba, bongere bagaruke. Wabonye muri Afghanistan ko birukanye abataliba, abanyamerika bakagenda n'ibitwaro bitagira ingano bakabishyira aho ngaho, n'abasirikari b'amahanga yose bakajya. Abataliba baragerageza, bibananiye baravuga bati reka tujye ku ruhande tubereke ko turambitse intwaro. Ariko mu mutwe wabo ikibazo bari bafite bumvaga ko kitarakemuka. Abanyamerika bahavuye nta minsi ngahe yashize, baraza bagaruka ku butegetsi. Ariko iyo abafashe ubutegetsi bafashijwe n'abanyamerika bavuga bati nimuze tuganire turebe icyifuzo cyanyu, abanyamerika bakanabafasha kureba uburyo ikibazo bagikemura, bakubaka ku rutare, bashoboraga no kubaka hatagombye no kumeneka amaraso menshi, nk'uko byagenze muri za Libya no mu bindi bihugu byinshi. Muzi ibibazo byagiye biterwa na ziriya ntambara. Natwe icyo twakwifuza mu Rwanda ni uko ubutegetsi bwahinduka hatagombye kumeneka amaraso, hatagombye kubaho intambara. Icyo nicyo cyakiza igihugu, kuko ubundi iyo impinduka zibayeho hamenetse amaraso, nk'uko byagenze muri 1994, uzongera gusana igihugu bisaba igihe kirekire, kandi bigasaba amahanga, bigasaba n'inkunga zikomeye. Mu gihe iyo wemeye kuganira n'abandi mugashyira hamwe mu kubaka systeme politiki abantu bose bibonamo, bisangamo, bisanzuramo, ukumva ko igihugu ari icyawe, waba uri hanze hano ukajya mu gihugu cyawe ntabwo ufite, washaka kuvuga uti nanjye guhatana mu matora niyamamarize ku mukuru w'igihugu, ntibavuga ngo barakwimirira i Nairobi. Urabona bavuga uti perezida wa Ethiopia yagiye ku rugamba, padiri yashatse kurujyaho baramwangira. Nadine yavuze ati ndashaka kujya, bazamwemerera ntibazamwemerera ntawe ubizi. FPR rero yari ikwiye kugira courage, yari ikwiye kugira ubutwari, kavuga uti reka dufungure n'urubuga rwa politiki,
kandi ikabikora atari ibintu byo kwiyerurutsa cyangwa kugira gute, ikabikora ibikuye ku mutima ivuga iti reka dutabare igihugu. Nkaba rero abanyarwanda nabahumuriza kandi nkababwira ko igihe cyose biriya bibazo bizaba bikiriho, igihe cyose mu Rwanda hazaba hari akarengane, abanyarwanda ntabwo tuzahagarara gushaka umuti wo kubaka igihugu kibereye abanyarwanda bose. Ariko nk'uko bagenzi banjye bambanjirije, buri munyarwanda wese agomba kwiyumvamo icyizere. Icyizere yagira ikibazo akakivuga, icyizere yagira ikibazo agatabaza, akabwira Jean Claude ati dore ibibazo mfite, dore uko bimeze, agatabaza bataramuhotora. Ariko twese nitwigiramo icyizere, nk'uko padiri yabivugaga ati jyewe mfite icyizere wampa igihugu nakiyobora. Iyo abivuze kuriya nuko aba yarabitekerejeho kandi akabona ibishoboka kandi akumva ko hari na gahunda afite. Icyo gihe rero gisigaye ni ugushaka noneho guhuza za ngufu zamara guhura, akabwira abaturage ati dore icyo tubateganyiriza, dore kandi dufite n'uburyo bwo kuba twabikora. Abaturage bazamujya inyuma nibamara kubona ko afite iyo leadership, afite na mwaye zishobora gutuma yabigeraho. Izo mwaye no kuba twagira tutireka dushyire hamwe, dushaka uburyo urubuga rwa politike rwafungurwa mu Rwanda, noneho tukajya gukinira mu kibuga aho kugira ngo dukomeze gukinira hanze y'ikibuga. Akaba rero ari ibyo nagira ngo nsorezeho, nshimira abanyarwanda bose, nshimira abemeye kwitanga. Niyo umuntu yemeye kuza hano kuri kamera nk'uku, nabwo bari ku rugamba, bari kuri tere. Hari benshi batangiye kubitinyuka, akaba ari ikimenyetso kitwereka ko ya mpinduka turi kugenda tuyisatira. Murakoze, ndabashimiye. Turagushimiye rwose Dr Etienne Ndagijimana. Turacyari kumwe no kugira ngo twumve Padiri Thomas Nahimana uko yasoza ku bitekerezo afite n'icyo yabwira, atari gusa uriya wabajije ikibazo, ahubwo n'abanyarwanda bamuteza amatwi mu gihe turi mu bihe bimeze bishushanywa. Muri make n'arya amafoto twanyujijeho, arya amafoto ashushanya ibihe turimo mu buryo ubu n'ubu. Hanyuma mu gihe turi gusoza n'umwaka, abantu iyo basoza umwaka bagira uko baganira, bagira icyo bifuzanya, bagira ubutumwa bashobora guha. Uyu nawe waba umwanya mwiza Padi, ariko uhereye ku ngingo ya cya kibazo uriya muntu umwe mu badukurikira yabajije. Padi. ikimbwira ko impinduka rwose ishoboka muri iki gihe, ko igihe cyayo cyageze, kuba ishoboka ariko abantu bashobora kutayigeraho baramutse badakoze ibyangombwa kugira ngo bayigereho, kandi bari bafite nyine ya opportunity. Mbirebera no ku bantu ngewe bandi hafi dukorana, bariya tubana nko muri guverinoma ikorera mu buhungiro, ba Jean Paul, ba Mwayimayire, ba Flora, ni abantu twagiye twihuza buke buke, tutari dusanzwe tuba mu cyerekezo kimwe, tutari dusanzwe tuba muri za organization zimwe. Noneho byamfashije kumva ibibazo by'abanyarwanda ku buryo bwaguye kurushaho, nkajya numva uko tubitekereza. Muri iyi minsi twatangije uruhererekane rw'ibiganiro byitwa ngo nshushanyirize u Rwanda rw'ejo twifuza. Noneho turi kubishyiramo abantu b'abahanga nk'abadogiteri, ahubwo banzana Etienne nzamutumira. Wowe ubona ibintu bibiri, ibibazo u Rwanda rwahuye nabyo kugeza ubu ngubu tudashaka kuzabona mu butegetsi ari ibihe, 1 2 3 4 5, utavuze muri menshi 1 2 3 4 5. Noneho ubona ibisubizo byamera gute? Ubwo twatangiye kwandika projet de société ku buryo twayigurizamo abanyarwanda benshi kandi n'abahanga barimo. Uwabanje n'uwita Sekidende yarantangaje cyane, kuko sinari nzi ko ari cyo gisubizo atanga. We abona ko ikibazo cy'u Rwanda ari isambu, ari ubutaka. Ikibazo cy'ubutaka aragisobanura agatanga n'ibisubizo. Ndavuga nti twageze ku nzira nziza, undi azaza avuga ibindi bidasenye ibya mbere bigenda byiyubakana ku buryo ubona aspect zose z'ibibazo. Muri Rwanda rero dufite ibibazo tuziranyeho, byatubangamiye, byatugoye. Ibyo bibazo nyine tugomba kubasha kubireba n'amaso yacu kandi tukabishakira ibisubizo. Niyo mpamvu mvuga ngo mu bo tubana
mu bo turi gukorana niho natangiye kubona ko revolution ishoboka, none nabonye ko impinduka zishoboka nkurikije uko tuvuga ibibazo, tuvuga ikibazo twebwe twita ibibazo bikomeye by'amoko, tuvuga ko ibibazo by'uturere turacyari muzumva mu minsi iri imbere abantu bazavuga no ku byo muri 73 byagenze kuriya ku cyo gisubiza abantu babonye, tukavuga tutari muri kadere yo gusenya no gusubirana nk'uko FPR bitwifuriza, nabwo tuvuga ko ikibazo cyabaye cy'abantu bagikemura bati. Nkabona rero ko iyo mpinduka mu by'ukuri imitwe yatangiye kuba degaje, twatangiye gutekereza ejo hazaza, nkabona ari ikimenyetso cyiza, kandi nkabona turi no kubana bigakunda nuko ndashaka kujya mu by'iyobokamana, mu by'iyobokamana hari ukuntu abantu babana, abantu bagashyingirana, ukamenya ko buryo abantu bashaka no gushyingirana bakanabyara bakanarera bigakunda. Nkabona ari ibintu byiza, bigabuza rero n'ibintu abadogiteri bari kuvuga ko abantu rwose bashobora kuganira batangiye kureba ejo hazaza, ariko ati nyamara dushaka kubaka ikintu kandi tugafatanya. Twaduhane twabagamo tutajya tubura muri politiki, yari amahane muri politiki yavuze ntabwo yabikiri politiki, kubera ko ibintu tuganira n'ibintu biremereye, ni inyungu z'igihugu kandi buri wese yabibona uko ashaka. Ariko hari igihe kigera ukavuga uti umva narifite amahane kuri ibi, ariko ndikumva padiri kubivuga ukundi, ndikumva mwise dogiteri ari kubivuga neza, ndikumva mwise neza ari kubivuga. Iyo tape nayigera bikaza burya nibyo gutera abantu ubwoba, tuski monte converge mupfa kuba mwateye intambwe ko mushaka rwose kubaka. Ndumva rero ngewe nakwiziza abanyarwanda ko turacyabihagazemo, bamwe bazajya bakomereka abandi bakomeze nk'uko byagenze kuva mu ntangiriro, bamwe bazajya bafungwa abandi bakomeze, kandi ndabona aho ibihe bigeze twifitemo ubushobozi ku buryo imbaraga tuzishyizamo uko zikenewe zose impinduka yaza. Reka nsoze gusa nifuriza abantu rero, turi mu minsi ya nyuma y'umwaka, mbifuriza umwaka mwiza na Noheli, mbifuriza ariko ko ubundi nari maze umwaka mucane ku maso ubusinzi aho bari bucane, noneho bari ku birenge bari ku maboko simbizi ibyo ari byose. Hari ikindi tugomba gukora muri uyu mwaka uje kugira ngo, kuko muri politiki hari izindi realite zitwa échéance. Mu kanya dogiteri Etienne yavuze avuga ibyerekeye gufungura urubuga rwa politiki. Ntabwo 2024 mwaka 2024 abantu bakongera kwikora ngo bikoreze abantu ibiseke, bongere badukinishe uwo perezida wabo nta nukigaragara, ngo tureke ibyo bintu bihite. Kubera iki 2024 ari ingenzi, nuko ari ahantu niyo umuntu yashaka kuba umunyagitugu hamubwira ngo stop, ahantu agomba kugira ikintu gikorwa kugira ngo ukomeze kwitwa perezida. Niba nawe wazi ko abantu atahasimbuka hatagize ikintu gikorwa, yaba amatora afifitse yaba ikindi kintu, no kuba ko abantu bagomba kuharebana ubwenge bakavuga bati turahakora iki. Bihindutse mbere yaho bigahinduka muri uyu mwaka uje 2022 byaba byiza kurushaho, ariko 2024 ni umwaka abanyapolitiki bose bagomba kureba byanze bikunze n'iyo mpinduka ntizarenze icyo gihe, nta kintu kibaye. Nibura abantu ntibongere kwikina ngo baturindagize, ngo bavuge ngo batoye bafunga abantu bashaka kwiyamamaza, babuza abandi kwinjira mu gihugu, tubireke bihite. Niba ari n'intambara izatangira icyo gihe, ariko 2024 ni itariki ya nyuma iyo mpinduka yagombye kuba yagaragaje ikimenyetso. Numva aricyo nakwizeza abanyarwanda, uriya mwaka mu bufate nk'umwaka tudashobora gusimbuka gutyo gusa duhumirije ngo abantu bongere baturindagize, tugume mu byo turimo, bakomeze bafunge, bakomeze bikubira igihugu, bakomeze basahure, bakomeze bibe, bakomeze bice. No 2024 stop. Mu gihe abantu basoza umwaka batangira undi, dukunze kumva abantu hari abatinyuka, ariko hari n'abifitiye ubwoba. Abafite ubwoba nta wabaseka, nuko bafite icyo batinya kumva yahohoterwa. Nta kintu mwasoreza Dr. Etienne Ndagijimana, hanyuma padiri. Nagira ngo mbanze nanjye nifurize abanyarwanda muri rusange iminsi mikuru myiza, waba ari umunsi mukuru wa Noheli kuba yizihiza, waba no gutangira umwaka mushya muhire w'2022. Ndifuriza abanyarwanda ko bazagira umwaka bazagiramo ubuzima bwiza, bazagiramo amahoro, bazagiramo umutekano, bazagiramo ibyishimo. Ariko ibyo kugira ngo bazabigereho na leta ibifitemo uruhare, tukaba tubisaba kugira ngo yorohereze abanyarwanda bose kubona amahoro, kubona umutekano, no kugira amahirwe angana. Mu gihe hari ukosheje bakamubwira bati ariko hano wakosheje, dore uko itegeko ribivuga, ntibabone umuntu nka Cyuma ahaye abaturage mikoro ngo babwe bati tugiye gufata abapolisi 50 nimujye kumugota, nkaho Cyuma afite ingabo iwe mu rugo ziza kurwanya abo bapolisi. Ibintu bakajya bagerageza no kugereranya imbaraga bakoresheje
bajya gufata abo baturage. Bakwiye kureba uko bakwigisha abaturage mbere yo kugira ngo babashyireho imbaraga z'umurengera, kuko imbaraga z'umurengera ntabwo zubaka, zirasenya. Aho kugira ngo zihe leta zituma abaturage bagirira leta icyizere, zituma abaturage ahubwo batakaza cya cyizere bari bafite muri leta. Leta rero ibyikwiye kubizirikana. Ikindi yenda twayisaba ni ukugira ngo ifungure urubuga rwa politike, abantu bakore politike, buryo ntizakomeza kujya yikanga abavuga ibibazo biriho, kuko politike, abanyepolitike ntabwo babereyeho kuvuga ibibazo gusa, babereyeho no gutanga ibisubizo. Niba uvuze ikibazo bakubaze bati ese igisubizo urabona cyaba ikihe, kandi ntikibe gusa kugitanga, ahubwo gishyirwe no mu bikorwa. Aho kugira ngo bavuge ngo bagiye kugupfuka umunwa, ikibazo kirahari. Niba umuntu agupfutse umunwa ni uko nawe azi ko ikibazo gihari. Kuki atakubaza ati wowe igisubizo ubona watanga ni ikihe kugira ngo dukemure icyo kibazo? Nkeka ko ariyo nzira yo kugira ngo abayobozi n'abaturage babane mu mahoro, mu mutekano, kandi bafatanye kubaka igihugu. Kuko igihugu ntabwo ari icy'abayobozi gusa, igihugu ni icy'abaturage, kandi abayobozi bava mu baturage. Icyo ni ihame tugomba kumenya kuryubahiriza, kandi turishyize mu bikorwa rituma aho gusenya igihugu ahubwo turushaho kucyubaka. Murakoze rero, naho nagira ngo nsoreze. Urakoze Dr. Etienne Ndagijimana. Padiri Thomas Nahimana, dusoza uyu mwaka kugira ngo abantu bawusoze bumva batuje, hari icyo wabwira? Navuga abagakoze ibishoboka kugira ngo uwo mutuzo w'abenegihugu wo guhungabana. Ubutumwa ntanga ku butegetsi bw'u Rwanda ndabuha Dr. Vincent Biruta, kuko niwe wafashe umwanya wa perezida wa repubulika, niwe ugaragara ahantu hose, niwe ufata ibyemezo, niwe ugenda ahantu hose. Ubutumwa namuha, dore bamaze umwaka mu makinamico, nabo bazi ko ari amakinamico, bazi ko bafite ikibazo gikomeye mu butegetsi, barashaka kwigundiriza ku myanya, inzego zose zarahagaze, nta rugikora ku buryo busanzwe. Nabifuriza ko umwaka utaha bashyira ibintu mu mucyo, bakavuga ikibazo bafite mu butegetsi, kandi bakareka kwibeshya ko bazacurika abanyarwanda bakabacuranura, undi mwaka ukaza 24 kagera, ntabwo bizakunda. Ariko umva barenga uce mu ijambo, buriya niba nk'uko bivuga ko ari we ugaragara cyane, ariko se bivuga ko ari we ufite ububasha bw'ibi ngibi tuvuga, bw'ibyemezo bikomeye muri politiki. Rero ugaragara cyane nyine aba ari nawe nyiri ibyago, kuko niwe uzabazwa. Abatagaragara se ninde uzababaza nyine ibyo bakora? Tuzi manipulation zibaho, cyane cyane iyo abasirikare bakoresha abasivile, ari abasirikare b'abagizi ba nabi bakoresha abasivile, ariko wafashe umwanya wicaye muri iyo ntebe niwe ubibazwa nyine. Buriya abategetsi b'abasivile nibo bafite ijambo ku baturage. Buriya gitifu w'umurenge ntabwo bashobora gufata abaturage batamubwiye, baramujyana, ndetse ubu ngubu urwego bararumanuye cyane n'inyumbakumi. Buriya abasirikare baje gutora abaturage ngo bajye no kubica, babwira nyumbakumi, akaba ari ujya kubahamagara akabashorera, bishaka kuvuga ko ari nawe uzababazwa imbere y'ubutabera. Niko bigenda. Buriya rero uwitwa Vincent Biruta afite responsabilité ikomeye cyane, kandi nacyo muzareba uko amateka azabigenza. Nibimara kugaragara ko perezida atarahari, ibyemezo byose bikaba byarafashwe mu manyanga, cyangwa se perezida akaba ataragifite umutwe wo gukora ibyo bintu, niwe uzabibazwa byanze bikunze. Buriya rero bariya bantu bari kwishyira mu kaga cyane, bakashyiramo n'imiryango yabo, kuko nibimara kugaragara ko ari amanyanga bakoresheje, ntabwo amateka azabura kubibabaza. Wagira ngo ntibaze abari abategetsi n'ejo bundi ntiturabyibagirwa regime basimbuye, guhera kuri conseil wa civile kugera mu rwego rwo hejuru. Bari hehe ubu ngubu? Bari hehe? Ninde ukiriho ugihagaze ukibaho? None se bariya bo bibwira ko ijuru ryabateyeho ikimangu ku buryo bo bakwikorera amafuti yose, bakica abantu, bakarindagiza abantu, abandi bakaburirwa irengero, bakavuna abo bashaka, abandi bakabatera ipasi ku bitsina, bikazarangira gutyo ntawe bibajijwe. Nge rwose ubutumwa kera najyaga nandika nkavuga ngo inama ngira perezida Paul Kagame, inama namugira, ibyo byarahindutse ntabwo nzongera kuvuga. Ubu ngubu ahubwo inama nagira Vincent Biruta, nibasobanura ibintu uko bimeze, bikure muri rariya makinamico, abaturage basubirana uburenganzira bwabo, urubuga rufungurwe, babashe kwishyiraho ubutegetsi batoye. Nta yindi nzira ishoboka. Ndumva ari ubwo butumwa nabaha, naho ubundi amakinamico bazayagwamo nk'uko n'abandi bayaguyemo, n'abana babo babigenderemo, atari ibyo bikoze, ariko niko amateka agenda. Hariya rero hari umukino rwose tudashobora gukomeza kwemera,
ntabwo perezida wa repubulika ashobora kuzimira neza ngo akomeze abihemberwe, imiryango ye ikomeze isahura ibintu by'igihugu, abantu bicecekere nk'aho nta cyabaye. Perezida ntabwo yemerewe kujya muri, reka tujye ko atapfuye nk'uko njya mbivuga, ntabwo yemerewe kujya muri vakansi y'imyaka 2 ngo abantu bakomeze babeho nk'aho nta cyabaye, kandi abantu bari kwamburwa uburenganzira bwabo, abantu bari gusengerwa, abantu bari kugirirwa nabi, ntawe ukigira uburenganzira mu gihugu ngo bagire ngo bizarangira gutyo. Bashatse uyu mwaka uje bakemura ibintu, bagafungura urubuga nk'uko Dr. Etienne ari kubivuga, tukaganira, kandi biracyashoboka. Naho nibatabikora bakomeze bafunga umutwe, imitwe yabo nabo ishobora kuzagira ibibazo nk'uko n'abandi babigize, kandi biraje ntibigitinze. Urakoze cyane. Ndagira ngo mbashimire abitabiriye mwese kuza kugira icyo mwavuga ku kibazo cyabajijwe n'umwe mu bakurikira gahunda z'ibiganiro byacu. Avuga ati hari benshi mu batavuga rumwe n'ubutegetsi bavuga ko impinduka bayirimo, ariko nyine akaba yarabazaga ati igeze hehe. Mwakoze cyane, mwarakoze rwose kwigomwa byinshi kugira ngo muze kuba mwasubiza. Nta nubwo ntekereza ko ari we wenyine ukibaza, ndetse na padiri yabikomeje avuga ati icyo ni ikibazo buri wese yakabaye yibaza. Padiri Thomas Nahimana, ni wowe perezida wa guverinoma y'u Rwanda ifite icyicaro mu buhungiro. Wakoze rwose kuba wabaye mu bagize icyo bavuga kuri icyo kibazo basubiza uwakibajije. Hanyuma Dr. Etienne Ndagijimana, uri mu bimena mu rugaga nyarwanda ruharanira impinduka Alliance Rwandaise pour le Changement. Rwose turagira ngo tugushimire, ni ubwa mbere twabanye nawe mu kiganiro nk'uku nguku, ariko turizera yuko bizakomeza ukaza gutanga ibitekerezo. Hanyuma mu kiganiro nk'iki, mu bandi batanze ibisubizo hakaba hari Madame Nadine Kasingi, akaba ari presidente w'ishyaka Ishema. Hakaba kandi Dr. Emmanuel Mwiseneza, akaba ari vice perezida w'ishyaka FDI Inkingi. Ku badukurikiye rero, tukaba twarakomeje kubabwira ko n'abandi bazaza igihe bazabibonera umwanya kugira ngo nabo bagire icyo bavuga kuri kiriya kibazo, kuko ni buri wese, ni buri organisation, ni buri shyaka, ni buri mutwe wa politike kuba wavuga aho ugeze iyo mpinduka, kuko buri mutwe ubizi kurusha uko undi wese yaba abibona. Tubashimire cyane rero abakurikiye kino kiganiro, dushimire cyane kwigomwa kw'abatumirwa, baba bamaze kugira icyo bavuga, haba kandi ndetse n'abazaza, uretse ko n'abo twabanye nabo tubashimira yuko bazongera bakagaruka ku ngingo zinyuranye. Ibihe byiza rero kuri mwese, naho ubutaha. byiza.